Nami mana yacu turagushimye tugushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe tugushimiye mana yacu y'ukuri imana uri imana ivuga tukumva uri imana igaragara mwami imana aho tuyikeneye uri imana igaragarira abayishaka turakwinginze rero mana yacu ngo muri iyi minota mikeya tujye kumva ijambo ry'imana rekarize rihindure imitima yacu ndetse rihindure ubwenge bwacu tubukwerekezeho tukwerekezeho imitima yacu kugira ngo tuyoborwe nawe mwami kugira ngo twongere tumenye amahirwe dufite yo kukugarukira tukitwa abantu bawe tukitwa abana bawe mu izina ryawe ryera Yesu Kristo amen uyu munsi ijambo imana yampaye riragira riti imana yakongera ikaguha andi mahirwe imana yakongera ikaguha andi mahirwe turifashisha amagambo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yona igice cya mbere kuva ku murongo wa mbere kugera kwa 16 ndetse n'igice cya kabiri ku murongo wa kabiri gusa igice cya gatatu ku murongo wa mbere kugera kwa kabiri reka dusome ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yona mwene Amitayi riramubwira riti haguruka ujye i Ninewe wa murwa munini uburire kuko ibyaha byawo birundanije bikagera imbere yanjye ariko Yona arahaguruka ngo acikire i Tarushishi aho ngo Uwiteka amanuka i Yopa abona inkuge ijya i Tarushishi maze atanga ihoro ajya mu nkuge ngo ajyane n'abandi i Tarushishi aho ngo Uwiteka maze Uwiteka yohereza umuyaga mwinshi mu nyanja mu nyanja haba ishuheri ikomeye inkuge yenda kumeneka abasare baterwa n'ubwoba umuntu wese atakambira ikigirwamana cye ibintu bari batwaye mu nkuge babijugunya mu nyanja ngo boroshye inkuge ariko Yona we yari mu nkuge hasi cyane aryamye yasinziriye nuko umutware w'inkuge azaho ari aramubaza ati wabaye ute wa munyabitotsi we byuka utakira imana yawe ahari imana yawe yatwibuka ntiturimbuke bose baravugana bati nimuze dufinde tumenye utumye dutezwa ibi byago nuko barafindura ubufindo bwerekana Yona baherako baramubaza bati tubwire utumye dutezwa ibi byago ukora muri muki uraturuka he uruwo mu kihe gihugu uri bwoko ki arabasubiza ati ndi umuheburayo nubaha Uwiteka Imana yo mu ijuru yaremye inyanja n'ubutaka maze abantu bafatwa n'ubwoba bwinshi baramubaza bati ibyo ukoze ni ibiki kuko abo bagabo bari bemeye ko ahunze bari bamenye yuko ahunze Uwiteka kuko yarabibabwiye baramubaza bati tugire dute ngo inyanja iduturize kuko inyanja iyongeranyaga kwihinduriza arabasubiza ati nimunterure munjugunye mu nyanja nayo irabaturiza kuko nzi yuko iyishuheri yabateye arije ibahora ariko abo bagabo baragashya cyane ngo basubire hakurya imusozi ariko ntibabibasha kuko inyanja iyongeranyaga izikuka ikababuza nicyo cyatumye batakira Uwiteka bakavuga bati turakwinginze Uwiteka turakwinginze twe kurimbuka tuzira ubugingo bw'uyu muntu kandi ntudushyire mu rubanza rw'amaraso yudacumuye kuko ari wowe Uwiteka ukoze icyo ushaka nuko baterura Yona bamujugunya mu nyanja inyanja iratuza maze abo bagabo bahera ko batinya Uwiteka cyane bamutambira igitambo bahiga imihigo
reka dusomere rimwe amagatu tujyanire rimwe ibi bice byose hanyuma ku murongo ku gice cya kabiri umurongo wa mbere aravuga ngo witeka ategeka urufi runini suri ku murongo wa kabiri haravuga ngo maze Yona asengera witeka imana ye mu nda y'urufi ati nagize ibyago ntakiri witeka aransubiza nahamagariye mu nda y'ikuzimu umva ijwi ryanjye kuko wanjugunye imuhengeri mu nyanja umwuzure warangose ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye murongo wa mbere n'uwa kabiri mu gice cya gatatu haravuga ngo maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yona bwa kabiri riramubwira riti haguruka ugitarugine newe wa murwa munini ubwire imiburo nzakubwira bakundwa muri Yesu Kristo twese ahubwo tumera nka Yona kuko iyo turi abantu b'Imana tubona amahirwe ya kabiri kuko twari dufite amahirwe ya mbere iyo watakaje amahirwe ya mbere biba ngombwa yuko wongera kubona amahirwe ya kabiri kugira ngo wongere gusubira mu kimbo wari urimo kenshi abantu bibwira yuko bashobora guhunga Imana kandi ntabwo byoroshye guhunga Imana ntaho wabona uyihungira ese umuntu yahungira hehe Imana kwibona byose Imana ireba mu mutima w'umuntu ntabwo yabura kubona ubwihisho umwana w'umuntu yihishemo Yona yarahagurutse Imana imwohereje kujya Ninewe aranga ajya I Tarushishi ahitamo kuko muri we yumvaga adashobora kujya Ninewe kubera impamvu nyinshi ze yari afite kubera ko yari afite impamvu nyinshi ze ku mutima yari afite byinshi byamubuza bari abanzi ba Isirayeli yari umwisirayeli yari umuheburayo ndetse arabivuga mu murongo wa cyenda avuga uwo yari ari we arivuga akabwira abo bari kumwe akababwira uwo yari we kuko bo banganaga n'abantu bo muri Siriya aho Ninewe yari iri kuko bari barabagiriye nabi bakabanga cyane Yona arengwa n'amarangamutima yibwira yuko we ibyo yifuza birenze ubushake bw'Imana ku buzima bwe yibwira yuko ibyo ashaka ari byo byangombwa kuruta ubushake bw'Imana aravuga muri iki gihe imvugo wenda y'iki gihe yavuga ngo ntabwo abyumva siko mbyumva simbishaka ntabwo ariko mbishaka ntabwo ariko mbibona ntabwo ariko bikwiriye kumera n'uburenganzira bwanjye ibyo byose turabigira kandi ibyo byose turabikoresha kandi kenshi ibyo nibyo bidukura ku mana ibyo nibyo bituvutsa amahirwe dufite imbere y'Imana bikadukura imbere y'Imana bikatujyana kure y'Imana Yona Imana yamuhaye amahirwe yo kuyikorera iramutuma ngo ajye kubwira abantu Imana yari ifite ku mutima nubwo bari abanzi be ariko ntibyababuzaga kuba abantu b'Imana kuko Imana ikunda abantu bose ntabwo Imana yanga abanyabyaha irabakunda kandi yifuza yuko bakira kandi nta kundi bakira badakirijwe n'ubutumwa bwiza buturuka mu kanwa k'abakozi b'Imana n'abana b'Imana Imana ikoresha nge nawe Imana ikoresha n'undi wese ikadukoresha kugira ngo dukore ubushake bwayo ariko yo nawe asanga kuko uko amarangamutima ye yari ameze ariko yari akwiriye gukora aranga aratsimba arahakana avuga yuko atabikora ndetse ntiyabibwira Imana yamutumye ariko yibwira yuko ayirusha ubwenge afata inkuge arishyura ngo yishyure ihoro agitarushishe ageze mu nyanja hagati inyanja yari yibagiwe yuko nubwo ubwato bwakozwe n'abantu nta handi bwagenda hatarimwe n'Imana niyo bwajya mu kirere haba hararimwe n'Imana niyo bwajya ku butaka haba hararimwe n'Imana
mumazi namazi yaremwe n'Imana nibirimo byose byaremwe n'Imana ntaho rero yarafite ahungira Imana ariko aragenda ndetse ngo ageze mu bwato aragenda ajya munsi rwose arasinzira arasinzira kugeza ubwo baje kumubyutsa bakanamubaza n'uwari we ndetse bikaza kumuviramo no kumujugunya mu nyanja ariko reka ntindaho hantu ho gusinzira umuntu wavuye ku mana ntatana no gusinzira ntatana no gutwarwa n'ibitotsi kuko ibitotsi burya bimeze nk'igice cy'urupfu aho umuntu agenda akabura ntarebe ibirimo biba ntiyumve ibirimo biba ndetse akagenda ariko iyo umuntu yavuye ku mana iteka ryose ajya hasi cyane kandi aho hasi agasinzirirayo iyo atagize amahirwe ngo Imana yongere imubyutse agumayo rwose kandi yari umuntu w'Imana ibi bene data ntabwo bigera ku bantu ntabwo bigera ku batari ab'Imana gusa ibi bigera ku bantu b'Imana ndetse ni nabo bigaragaraho cyane kuko ntabwo wabwira umuntu uryamye mwubwire ngo araza kugwa ubwira uhagaze ukamubwira ngo araza kugwa kenshi rero abantu bavuye ku mana batwarwa n'ibitotsi barahumiriza imitima yabo igasinzira hanyuma ntibabone ibirimo biba ndetse ntibamenye nibirimo biba muri icyo gihe baba bafite ibitotsi niko byagendekeye na Yona kugeza ubwo bamujugunye mu nyanja ngo amirwa n'ifi ageze mu nda y'ifi nk'uko twabisomye Yona yasabye Imana arayisenga ifi ngo irongera iramuruka imuta ku nkombe z'amazi imuta ku nkombe y'uruzi avamo mu gice cya gatatu kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri ijambo ry'Imana ritangira ritubwira ngo Yona yongera kubona amahirwe ya kabiri Yona yongera kubona amahirwe ya kabiri ngo Imana irongera ibwira Yona ngo Imana ibwira Yona bwa kabiri ngo iramubwira iti imubwira nk'ibyo yari yamubwiye mbere iramubwira iti maze ijambo ry'Imana riza ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yona ubwa kabiri riramubwira riti haguruka ujye i Ninewe wa murwa munini we ubwire wa murwa munini ubwire imiburo nzakubwira Imana irongera imutuma hahandi bakundwa muri Yesu Kristo aho Imana yagushyize ntabwo yahagushyize kubw'impanuka ntabwo yibeshye aho Imana igushyira aho Imana igutuma ntabwo iba yibeshye aho Imana iguhamagarira ntabwo iba yibeshye Imana ibizi ikikora nubwo wowe nubwo byanyuranya n'ubushake bwawe nubwo byanyuranya n'uko ubyumva nubwo byanyuranya n'uko bimeze Imana aho ikohereza aho igushaka niyo byanyuranya n'uburenganzira bwawe aho ngaho niho Imana ibikohereje niho ibigushaka iyo uvuye mu mugambi w'Imana iyo uvuye mu bushake bw'Imana uragwa kandi ukava kandi kugwa nukuva mu mugambi w'Imana nukwitesha amahirwe ya mbere nukwitesha amahirwe Imana yari yaguhaye wamara kuva mu mugambi w'Imana ukagira ibyago byinshi ibintu byinshi bitugeraho muri ubu buzima twari abantu b'Imana tujya tunibaza tukibaza ngo ibintu byinshi kuki tugerwaho n'ibyago kuki tugerwaho n'ibintu byinshi tukibagirwa yuko turemwa n'Imana Imana yari ifite umugambi yarabanje iravuga mu gice cya mbere cyo kitangiriro umurongo wa 26 Imana yarabanje iravuga ngo tureme umuntu ase natwe agire ishusho yacu ariko ivuga ikindi kintu gikomeye cyane ngo atware imuhe ubutware ngo atware aganze ibintu byose aganze amarangamutima ye aganze ibitekerezo bye aganze ibimukikije aganze ibigenda aganze ibiguruka aganze buri kintu cyose aganze ibivuga aganze ibireba nta kintu na kimwe Imana itaduhayeho ububasha n'ubutware ibyo rero ntabwo twabona urwitwazo rwo kuvuga ngo impamvu twavuye ku mana nuko tudafite
nuko tudafite uburyo nuko tuta nuko tudafite imbaraga nuko tudafite intege nuko tudafite ubushobozi bakundwa mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana muri Yakobo riratubwi muri Yakobo igice cya kane umurongo wa munani ndangiza reka tuhasome igice cya kane umurongo wa munani haragira hati mwegera Imana nayo izabigira yemwe banyabyaha nimukarabe namwe ab'imitima ibiri nimwiyeze imitima ngo nimwegera Imana nayo izabigira iyo twegereye Imana nayo iragaruka ikatwegera ndetse ikatugirira neza ikongera ikadusubiza hahandi ikongera ikaduha andi mahirwe Yona Imana yamuhaye amahirwe imuha amahirwe ya kabiri arongera aragaruka nawe uyu munsi Imana yaguha amahirwe ese uri hehe ese uri murahunga Imana ese urimo uriruka wibwira yuko ahugiye amaso y'Imana atari bukubone ese urimo urahunga iki Imana yaguhamagariye urimo uranga iki Imana yaguhamagariye urihunza inshingano zawe aho uri mu itorero urihunza inshingano zawe nk'umwana w'Imana nk'umuntu w'Imana ndagira ngo nkubwire ngo Imana yakongereka guha amahirwe Imana yakongereka guha amahirwe ariko amahirwe y'Imana azana n'inshingano kandi inshingano ziba inshingano Imana iguha ziba mu mugambi wayo mureke rero tugarukira Imana nimureke bantu b'Imana dushake Imana ikiboneka Imana iro itanga amahirwe ikayatanga bwa mbere ikongera ikaduha amahirwe bwa kabiri ndetse n'ubwa gatatu ndetse n'ubwa kenshi ariko isaba yuko tuyitakambira nk'uko twabonye mu gice cya kabiri cy'iki gitabo cy'umuhanuzi Yona twasomye we ubwe yarivugiye ngo narasenze Imana irantabara nawe usenze Imana usabye Imana yakongera ikaguha andi mahirwe reka dusenge Imana dusoze Mwami Imana yacu mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo turagushimiye kubwo ijambo ryawe Mana tugushimiye ko uri Imana itanga amahirwe kenshi ku bantu bawe kenshi kuko ntiwifuza kugira n'umwe utakaza ntabwo wifuza kugira n'umwe utakaza Mana turakwinginga ngo umve gusenga kw'abana bawe umve imitima igutakambira nk'uko Yona yagutakambiye ari mu nda ya ruriya rufi ukamutabara ukamukuramo ndetse ijambo ryawe rikongera rikamuzaho bwa kabiri rikongera rikamubwira ngo najya aho wari wamutumye ababwire ibyo wari wamubwiye Mana turakwinginze ngo ugenderere abantu bawe kuri uyu mugoroba bagutega amatwi bumve icyo babwira ndetse bakore ubushake bwawe kugira ngo ntibivutse amahirwe kandi nabo bayivukije Mwami Imana wongere ubagenderere ubagirire neza ubaho umugisha mwami ubarambura ukuboko kwawe kw'imbabazi n'imbaraga nyinshi ubagirire neza mu izina ryawe ryera Yesu Kristo amen